Muhure neza bakunzi b'ubumenyi ICT. Mu gihe turi kumwe na François Xavier, aba ngiye kubagezaho isomo rigendanye n'uburyo aya mafoda cyangwa wafata foda kuri desktop yawe ukayihindura akayikoni kayigaragaza niba ari foda cyangwa ari ifite ikimenyetso nk'iki cy'umuhondo ukagikuraho ugashyiraho ikindi. Nibyo tugiye kurebera hamwe mu isomo, tubanza twige uburyo babanza kumenya uburyo bayikretinga. How can I create a folder on my desktop? Nyuma yo kuyikretinga ndareba uburyo nakora icyo bita customize cyangwa uburyo nahindura noza yayo, ingano yayo cyangwa ifoto yayo ikaza kugaragara mu bundi buryo butandukanye. Reka rero turebere hamwe uko iyo foto yaza kuba imeze. Urumva ko bizasaba ko foto igomba kuba ari nini, ushobora gusanga ari nini nkuko muri kureba hano, hano tuyizuminze. Ndashaka guhindura iyi ngiyi foto, ngahindura aka kantu kayihagarariye kagahinduka kakajya akandi kantu, cyangwa ngahindura aka ngaka. Nimba ari porogaramu yanjye yari imeze gutya, nkayihindurira aka kantu kayigaragaza nkagahindura ngashyira akandi kantu. Nibwo tugiye kureba rero muri iyi video yacu uburyo wagahindura ukagakuraho kano kantu cyangwa ugashyiraho akandi. Ibi rero kugira ngo tubikore neza tuyifashisha isomo ryacu mu nzira ku nzira, tureba uko bitukora tubikora. Turahera kuri hano na tariki na kimwe tubanza tumenye uburyo wakiritinga cyangwa wakora icyo gikapu cyangwa iyo foto. Reka turebe rero turi kumwe na François Xavier ugiye kubagezaho iryo somo kugira ngo tubikore neza cyane. Reka turebe tubanza turebe inzira ku nzira y'uburyo twabyandikamo. Inzira ya mbere tugiye guheraho tugiye kureba uburyo the question is this one, how can I create a new folder on my computer disk desktop? This is the first question. The second one, how can I change icon default? This is what you will see. This video yikorera hamwe uko tubikora none. Step ya mbere cyangwa inzira ya mbere ni right click. Tugira right click kuri desktop ahantu hatari icon nini, tukabanza tukamenya uburyo bwo kuhitinga folder, tukamanuka tukaza ahantu handitse ngo new, tukapointinga aho nyuma yo gupointinga aho tukambuka tukaza tugahitamo ahanditse foda. Nawe ngiye gukuretinga foda, iyo umaze kwikuretinga foda mpita nyita izina, urugero amahoro. This is the name for this type of foda. Iyo umaze kwikuretinga ku ruhande kugira ngo izina ryemerwe, iyi foda iba created. Urabona ko foda yanjye iba created. Iyi foto igiye kuba created rero ngiye guhindura nyihindura icons to change this one to another one. Then ngiye guhindura icons for this one icons and changing icons name.
icyo icon iyi rero kugira ngo tuyihindure ubu twabibonye tugiye guhindura icon y'iyi foda uri tuyihinduramo tugiye kureba ni step zoroshye ubwo ngo tugiye guhindura icons z'iyi ngiyi ngo tuzihindure rero biroroshye cyane ni ugukirika kuri iyo icons tugomba kuyikirikaho tukaza tukajya kuri properties tugomba kujya kuri properties zayo tugize haze properties zayo cyangwa ibiranga ibyo biranga noneho nituma kubibona urabona ko turabibona ibi biranga bifite byinshi general sharing security previews and customize izi tabu nizo tugiye gukoresha ariko tuzireba hano hejuru ubwo turi kuzireba hano hejuru iyo dukeneye cyane gukoresha tabu ni iyi tabu irakeneye cyane kuko niyo idufasha guhindura gucenginga iyi foda yacu twakaritinze tugashyiraho indi ayikoni tubonye tumaze kuyikirikiriti nkaho kuri iyi rero ku iyo ariyo duhitamo turahita ngo tuyikirikaho tuyiseretinge tuze turebe hano handitse ngo change icons change icons urabona ko tucenginze icons icon yacu tuyicenginze reba aho tukirika hano kugira ngo ibaze guhinduka by default yari iriho akantu kagendanye k'umuhondo ariko kagaragaza ko ari icon izi niyo mpamvu tugiye guhindura rero dufata tukareba ko iyi tuyikuraho tugashyiraho akandi kantu ariyo tugiye kurebera hamwe nayikwereka mpita nkirika hano kuri change icons hakaza akandi kawindo kameze gatya akawindo kameze gatya karimo utu icon twinshi rero turimo by default cyangwa nawe ukaba washyiraho utundi twawe wazana kuri browse ariko twari tugiye gukoresha turimo hano tugiye guhindura rero dukureho kariya kantu dushyiraho igiti nyuma kireba iyi image niyo dushaka gushyiraho ngerageje kuyibereka neza iyo muri green iri mu kazeru ke k'umutuku ngerageje kuyibereka neza mpita mubibona iyi niyo ayikore tugiye gukoresha ku mashini yacu iyi kugira ngo tuyikoreshe rero neza tuyimenye kugira ngo tuyikoreshe neza ngiye kuba ariyo selekitinga urabona ko ariyo selekitidi indangira oke otomatikari cyangwa birahita bigaragara ko ya foda yari iriho ihita isimburwa n'iyo tumaze gushyiraho urahita ubona ko iyo ari yo bwa mbere isimbuwe n'iyi ngiyi ubu ni iyi kuri apurayi nkakwereka kuri apurayi nkayibibura deni nkakwereka kuri oke irahita biba ubanza hano kuri apurayi ukaza gukurikiza kuri oke nyuma ubwo ntibihita bikunda nkakwereka kuri apurayi nkayibona nkakwereka kuri oke nkahita nkareba ya foto yanjye aho nayisize kuko ari ngiyi yahinduye icyari kiriho cya kindi ngiye ayikoni yari iriho yahindutse ivuyeho dushyizeho indi kugira ngo tuyibukiranye neza no kuza kuri properties nyuma kujya kuri properties tukaza kuri customize nyuma kujya kuri customize ukaza hano muri change icons ukaza guhitamo indi icon ushyiraho ugakirika kuri oke nubwo kuri oke igahita iza hano urangiza ugakirika kuri apurayi indi oke ugahita ubona ko yabashije kuba guhinduka ubu ni bwo buryo dushobora guhinduramo duhindura kuri za icons customize change icons tukaza ugashyiraho cya giti cyacu twahisemo ko aribyo tugiye gushyiraho ku buryo umuntu uri ku mashini ashobora kubona foda ariko ntamenye ko ari foda iriho iyi ni wamenya ko ari porogari foto iriho usibye kuba waba ubizi nta wundi muntu ushobora kumenya ikintu waba wabitse muri iyi foto ubwo rero ni bwo buryo dushobora gukoresha dukomeze dukore sabusikarayibu kuri bumenya ayisiti
tubashe kugenda twunguka ubumenyi aho buke buke bijyanye n'ikoranabuhanga, uburyo mashini ibyagutera kuko wahita ubimenya mu buryo bworoshye. Ndumva ari ubwo buryo twakwitamo gucenginga ayikoni za mashini yacu, cyangwa gucenginga sayi inuza ipikica cyangwa ifoto igaragaraho inyuma, ariko ukaba wahindura ku buryo nta muntu wabasha kumenya ibyo ubitse muri iyo foda yawe. Ibi bigaragara ko utamenya ko ari foda. Ahenshi tuba tuzi ko foda irangwa n'akantu k'umuhondo, ariko iyi nayo ni foda. Iyo ugiye kureba uhita ubona ko ari foda yahitwa indiri ye ntuzi kurere. Ni ubwo buryo rero mukomeze mukuke neza. Mwari kumwe na Francis Xavier, umushakashatsi mu bijyanye n'ikoranabuhanga, kugira ngo abafashe kugira ngo umuntu utunguke ubumenyi ku bijyanye nabyo, ibyo twatinyaga, ibyo tutari dusobanukiwe tubashe kubimenyaho, kugira ngo ubumenyi. Murakoze, mugubwe neza.